uwo nakundaga ndiyangunze, uwo ndakundaga yarangunze. Haleluya. Ubwo ibyo bibazo ni bibiri. Uwo ukunda ntabwo agukunda, uwo udakunda aragukunda. Turukubaka ingo zigasenyuka zitamaze n'ukwezi, turukubaka ingo zigasenyuka zitamaze n'icyumweru. Ndi kuvuka n'umwana wo mu bakene, icyo ngakizira. Navuka n'umwana wo mu bakire, icyo nacyo kikansenyera. Nimba mama na data batemeye ko njya kuzana umwana wo mu bakire, ntabwo nzubaka. Dufite iki akaga muri iyi minsi. Twebwe bana nda mahitamo tugifitemo. Amahitamo na y'ababyeyi. Ninzana umukobwa mama aratangira ati bazanye umukobwa wo mu bakene. Ninzana umukobwa wo mu bakire, impamvu umugore wawe agusuzugura nuko wazanye umukire. Ibaze tuzakora iki? Bavuze ngo hahirwa uwita ku bakene. Hahirwa uwita ku bakene. Uwiteka azamukiza ku munsi w'ibyago. Uwiteka azagukiza ku munsi w'ibyago. Kubera wita kuki? Ayiwe. Uri data ushoboye byose, abamarayika bawe nibatubungabungira umutekano muri aka kanya igihe dufite aha ngaha. Data aba ari wowe utwiyoborera. Urakoze Mwuka wera ko ushoboye byose mu izina rya Data aho twese tuwambika umusaraba. Amina. Haleluya. Amazina uko yavuze ni yayandi. Nani Twishime Innocent Biresitaye. Sibyo nirata, ahubwo nirata Yesu wabyemeje. Iri jambo babyita ngo iki? Ni ijambo ry'Imana. Mu rundi runyarwanda tubyita iki? Mu kindi twagikoresha irihe jambo? Aha, byose nibyo, ariko hari ikindi kiri kubura. Ubwo bino byombi ubifite ubwo nyine twabyita ngo iki? Haleluya. Ni indwara. Ubwo iyi ni indwara, byose tubyise indwara. Ubwo yino ni iki? Iki ni iki? Haleluya. Haleluya. Iyi ngiyi mu kindi kinyarwanda cyacu cyangwa se ku rugamba, ubwo iyi ngiyi ni imbunda. Haleluya. Iyi ni imbunda, aya ni amasasu. Ubwo iyo afite nta mwanzi wakumenyera, uramurasa bikemera kubera ko ari cyo gihe. Bibiliya ni imbunda. Haleluya. Igitabo cy'indirimbo ni amasasu. Uremye yaremye ngo ndi umusirikare utabura ku rugamba, kandi imbunda yanjye ndiburamo amasasu. Senga byemere, ubwire n'amasasu yo kurashisha umwanzi. Hanze aha ngaha hari ibiturasa tutari kureba, ariko Imana yacu ikavuga ngo nzatabara, nzahagarara ahirengeye, mpindure ibyanze guhinduka. Hari igihe isaha y'ibyo wikoreye byanze guhinduka, ariko Imana yacu nihagera birahinduka. Haleluya. Vuga ati amina. Turasaba umusomyi mwiza guhereza igitabo, baguhereze na mikoro, uradufasha mu kwihutisha gusoma. Vuga ati amina. Haleluya. Tugiye kureba Zaburi ya 41. Twumve uko Uwiteka tubwira muri iyi minsi turimo. 41. Zaburi ya 41 umurongo wa kangahe? Turahera ku murongo wa mbere tugeze 5. Zaburi 41 mutwe w'amagambo uravuga ngo Zaburi iyahimbiwe umutware w'abatware ni iya Dawidi. Hahirwa uwita ku bakene, Uwiteka azamukiza ku munsi w'ibyago. Uwiteka azamurinda amukize, kandi azahirwa ari mu isi. Kandi ndamuhe abanzi be kumugira uko bashatse. Uwiteka azamwiyegamiriza ahondobereye ku buriri bwe, ni wowe umubyukiriza ku buriri iyo arwaye. Naravuze ndi Uwiteka umbabarire unkize ubugingo bwanje, kugira ngo kuko nagucumuyeho. Mwakira amagambo y'Imana. Ndashimiye Imana. Haleluya. Uwiteka tebuka
ungize uko nagize ute twayacumuye. Haleluya. Tumaze gucumura ntitwashikira ubwiza bw'Imana. Abantu muri iyi minsi turabivanze we. Biragoye kubyinira Imana uri mu rusengero no mu kabari ngo kubyinira Satani. Ni intambara tudashoboye kuvangura. Niho hahandi uri guhura na wa mutu na wa munyabwenge w'isi ngo mbura cyasenga. Ngoze mbura cyasenga. Ayiwe warabivanze ndi wasobanukirwa ko wabivanze. We aje gusenga asenga zicagiye gusaba. Imana iti bivangura imusubije na baricara. None rero nawe kuri izi saha tangira ubivangure izi kwita yacecetse mu kwa kabiri no mu kwa mbere yitabe mu kwa gatatu utangira navuga ngo nayibonye yewe muri Yesu wiremera aho ngaho ku murongo wa mbere hajyatubwiye ngo iki murongo wa mbere aho ngaho murongo wa mbere ni umutwe w'amagambo reka dusoma ahubwo wa kabiri haravuze ngo hahirwa uwita ku bakene. Hahirwa uwita ku bakene. Uwiteka azamukiza ku munsi w'ibyago. Uwiteka azagukiza ku munsi w'ibyago kubera wita kuki ayiwe mbese namwe muri kubitaho mbese mugenzi wawe ari kubura ukavuga ati ariko kamuhereze n'ikiro cy'ibishimbo ayiwe ariko muri iyi minsi abantu bakurura bishira. Haleluya. Iryo jambo ni ryande riya ni Bibiliya itagira iti itavange. Uyu mukozi w'Imana kuvuga ngo arataha igisenyi mutereza agati kagera amahoro cyangwa kuvuga ngo nago mu nzira ni babajura. Ayiwe. Haleluya. Kora ibyawe niba ari n'umujura Imana izamwikorereho. Mufashe wowe muvome w'umugisha. Eliya yageze ku mupfakazi arangije aramwitegereza aravuga ngo teka turye ati siko twari ariko twakagombye gutekera abana baje bakipfira. Nawe zisarige waba ufite ikiro kimwe ariko hagicamo kabiri Imana ikagwereza 10 kubera ko utagize ute wabitanze utari kwiganyira. Haleluya. Yego hasi yaho Uwiteka azamukiza amurinde. Uwiteka azamurinda amukize. Ho umva ijambo rya nyir'ijambo. Uwiteka azakurinda gukize kandi azahirwa ari mu isi. Kandi azahirwa ari iki ari mu isi. Ho kandi ndamuhe abanzi be. Ndazaguhereza abanzi bawe ukundi kubera ko ari icyo wakoze ntakacibuka kumugirira uko bashaka. Haleluya. Kumugenzi uko bagize ute bashaka. Uwiteka azamwegamiriza ahondobereye ku buriri bwe. Yewe haleluya. Hahandi byakomeye pfukamye ngo Mana ndabara ati Mana ndengera wahondobeye wa mudayimoni wita Pawulo yagupfukamiyeho ati Mana tebuka ndabare azakwiyegamiriza kubera ko yarebye imirimo yawe. Ni wowe umubyukiriza ku buriri iyo arwaye. Ni wowe umubyukiriza ku buriri yagize ute ariko iryo jambo muri kuryumva cyangwa muri kurisiga hano ku karago. Yego. Naravuze ndi Uwiteka umbabarire. Naravuze ngo Uwiteka ngira ute ukize ubugingo bwanje kuko nagucumuyeho. Uwiteka mbabarira ukize ubugingo bwanjye nagucumuyeho. Izi saha waracumuye ariko iri jambo rikubera ingingo. Haleluya. 6. Abanzi banje banyifuriza nabi bati azapfa ryari ngo izina rye ryibagirane. Haleluya. Umva iryo jambo disi we. Abanzi bawe umukozi w'Imana bari kuvuga ngo azapfa ryari izina ryawe ryirute yibagirane. None arakabanga barozi bibitseho abara kuvuga utamika agahita atuma mugenzi ngo ariko wajya kundebera ko yapfuye yasanga ugihumeka gayiwe kizapfa ryari se kandi nta nubwo n'isambu yawe azayifata. Yego 7. kandi umwe muri bo yaje kunzura. Umva we inama zarakozwe umwe muri bo arahaguruka ajya kandi ngumwe
muri bo iyo aje kunsura, umwe muri twe aba anshungacunga. yewe areba ko wabyutse wagiye ku kazuba agacungacunga, umutima ukiyuzuza inama mbi, agasohoka akagira ute akabibura. Imana igukubita iguhishe. Imana idukubita igize ute iduhishe. Barasohoka bakagira ute bakabibura. Umurozi we rero afite ibanga aravuga ngo okay, perezidanse w'abamama ari butambuke avuye ku rusengero ukamuhinira amaguru ara ku irembo, agahita ategaho Imana igategura utarahagera, akafata ariko katavunitse, hari yabiteguye. Yego, abanyanga bose, abakwanga bose bamvugira mugongorerano, barongoreraniriya, bangirira inama zo kungirira nabi. izi sawa wajanira bari kongorerana, bateranye n'ijuru riri guterana, kavanga inama zayo muri kongorerana ziraba imvabusa. Bati ingwara ikomeye mubaye karamata. Izo ngwara zigize ute zirakomeye. Yego, noneho ubwo aryamye mwumve ndagazabyuka ukundi. bamaze guhereza indaraza, mu gitondo bari bufate igitiyo bajye gucukura. bagiye kubona babura mu gitondo nari wa wundi uri gutaraka, bari bazi ko utari bubyuke. kandi inshuti yanje magara wa wundi ugurira agakombe k'umusururu ati wari upfuye vaye ngo wakire umwanzi wawe, wari uzi ko ari inshuti yawe magara. we inshuti yanje magara nagaburiraga kandi nizeraga nimbanguriye umugezi. inshuti yawe magara wizeraga izi zayikuguriye umuturanyi. haleluya, bivugira tamina ariko. haleluya, inshuti yawe magara nikubanguriye umugeri, wa wundi wagaburiraga buri kanya, mukozi w'Imana, wa wundi bavuga ngo bagugurira amata, nikubanguriye iki umugeri. Umva ijambo rya nyiri ijambo. Yego, ariko njeweho Uwiteka umbabariye. njemye Uwiteka, shima Uwiteka. babarira unyitunye umbyutse, kugira ngo ngwiture. uyu yasabye neza aravuga ngo mbabarire umbyutse mwiture. ahari abanzi bacu turi kubitura, cyangwa natwe turi kubishyura ibyo bari kudukorera. kiriya gitabo sinjye wacyanditse. haleluya. izi saa Ezekiyeli yibere ku murimo wari karabarwe Kenyamenye ati yawe namuvunaga amaboko ndongera guhagarara hariya ngakora ibyo ari gukora. haleluya. Yego, imbere 12. iki nico kimenyesha yuko unyishimira. ayiwe data wa twese yakubyukije, uravuga ngo Mana igihe nari nzi ko birangiye kubera kumbagurukije, bimenyesheje yuko unyishimiye. ni uko umwanzi wanje atavugiriza imbundu kunesha. umwanzi wawe izi saha ni twebwe bari kubwira, yarazi ko ari buvuze imbundu ko yanesheje, ariko yabibuze. haleluya. habe bimenyekane ibyacu Mana, bisobanuke. kandi njyeweho ugomeze gukiranuka kwanje. yasabye neza. kandi njyeweho ukomeze kugira ute gukiranuka kwanjye, kandi unshire imbere yawe iteka ryose. ayiwe yabajije neza ngo Mana ukomeze unshire imbere zawe iteka ryose. wewe uri gusaba gute muvandimwe? uri gusaba ibirayi n'ibishimbo, ibyo bizasigara muri iyi si. saba nawe uhora imbere y'Uwiteka. Uwiteka Imana ya Isirayeli himbazwe. Uwiteka Imana yande ya Isirayeli igira ute himbazwe, uhereye kera kose ukageza iteka. amen. haleluya. ahereye kera kose niko yagize ute
niko yahoze na n'izi saha iracyakora haleluya ngo nawe baze disi we hahandi ho bari bazi ngo ntabwo uzongera kujya hahandi ho bari bazi ngo kubera ko bagufatishije uri umuhinzi ukitwa umuhinzi ariko ugahera ukuhinga ndusarure iyo umwanzi wawe abonye n'ibiro 5 bikuye mu murima wakuragamo imifuka 10 aravuga ngo nabyo biramubabaje haleluya mureke Imana yitwa Imana kubera ko ari Imana y'inyembaraga umurimo byavuga ngo twarasenze Imana iratabara twarasenze Imana iritaba zisaha wahamagara Imana ikitaba ikaza ikabigenza neza ndani ijambo ry'Imana haraho ryatubwiye ngo mwese umwanzi wawe azagira uti akwishima hejuru noneho hari ikintu mutazi umuntu naguhiga mu murimo w'Imana abagusunikiyemo nuko kubera iki ngubwiye iryo jambo ngeze sana hano n'uyu mukozi w'Imana agavuga ngo kamukubiteho icyapa kimusenya kugira ngo ibyanya bitagira uti bitamenyekana haleluya kugira ngo bitagira uti bitamenyekana bene data Imana yacu iradukunda umuntu naguhiga mu murimo w'Imana uzamubwira ngo hariya mbamagaye kugira ngo duhurire hano izi saha buri wese yabyutse ari kuvuga ngo runaka nabubwe gazaze gusenga ariko ntabwo waruzi ko muri bugira ute muri buhurire hano harumvise ko batubwiye yuko bamwe bavuga ati twahuye n'impamvu runaka twahuye n'ibigeragezo runaka ariko Imana yakuzanye abari uzakomeza kugira ute kunambaho naho umutatsi waba uruyenzi muri imyabiro naho umutatsi waba uruyenzi nzakunambaho imvi bwira mugenzi wawe winziga ubutogore haleluya ijambo butogore ni ubute wibunziga kuko ari cyo naje gushaka naje kugira ngo babanze banye batanyishima hejuru nawe biharanire nawe gira ute biharanire Morodekayi bamuteguriye urubambo rwo kumubambaho Imana iritamura iravuga ngo nubwo mwarubamba murabesha Imana ireba umwami aritegereza ati Morodekayi bagiye kumubamba yakoze iki avuga ati nibyo kabyakire ng'umwami ariko sindabisenyaho nawe izi saha umurozi aragusaba ngo nshaka kapfa ariko ntabwo bari baragira uti ijuru ndori irasenyaho ngo ugira uti ngupfe biremera muri Yesu bigira ute biremera haba bimenyekane ko uri umunyamasengesho gusenga ni ingunga ikomeye cyane ihindura ibyanze guhinduka nge nabasabira ngo ntabwo mujye musaba ngahora mu Kristo wari ufite kwizera wavugaga yuko Mana nshaka ko mbura imbere zawe undi aririmbye aravuga ngo ku birenge byawe niho natabariwe mbese wasabye Imana ubura iki ntacyo wasabye Imana ngo ubure ahubwo dusaba nabi si byose dusaba nabi ariko nidusaba neza turahabwa ibidukwiriye Imana yacu ni inyembaraga dufite ubuhamya twatanga isi yose ikemera buriya yavuze ngo umuntu yangunze mfite amafaranga uwo nakundaga ndiyangunze uwo ndakundaga yarangunze haleluya ubwo ibyo bibazo ni bibiri uwo ukunda ntabwo agukunda uwo udakunda aragukunda aho niho rugize uti niho ruzingiye haleluya Mukawera akora umurimo nanjye narawuhawe Yesu Mukawera akora umurimo nanjye narawuhawe Yesu Mukawera akora umurimo nanjye narawuhawe Yesu Mukawera akora umurimo nanjye narawuhawe Nina Mukawera akora umurimo nanjye narawuhawe Yesu Mukawera akora umurimo nanjye narawuhawe Yesu Mukawera akora umurimo nanjye narawuhawe Data Mukawera akora umurimo nanjye narawuhawe
Yesu mukawe akora umurimo nanjye narawuhawe. Haleluya. Mureke Imana yacu ikora imirimo natwe tuwukore kuko twarawemerewe. Umwenda watumaga tutinjira hera waratanyutsemo kabiri. Haleluya. Tukusenge tubaze Imana. Baza Imana ngo Imana ngewe ndiki kuba ngigihagaze. Abasore beza barapfuye turasigara. Ntacyo twayihaye ndani kiguzi twaguze n'Imana kugira ngo idutabare. Ahubwo ni imbuho n'urukundo cyagize ute icyadufasha. Imana iradukunda, iratwemera kubera ko yemeye kutwinjira hera hayo. Turi abanyabyaha ntabwo turi abakiranutsi. Haleluya. Tugiye gutangira gusenga rero. Tugiye gusengera umwanya w'ijambo kugira ngo twinjireyo. Ariko mundi uri hano, nimba wataye igihumbi cyawe kutajya kugikorera, reka kubuza nimba ari eri y'umugisha we. Haleluya. Hari icyo yaje gushaka gisimbura cya gihumbi kugira ngo yandikishe. Ngende kwandikisha nawe andikisha. Dufite ikibazo. Turi kubaka ingo zigasenyuka zitamaze n'ukwezi. Turi kubaka ingo zigasenyuka zitamaze n'icyumweru. Ndi kuvuka n'umwana wo mu bakene icyo ngakizira. Navuka n'umwana wo mu bakire icyo nacyo kikansenyera. Nimba mama na data batemeye ko njya kuzana umwana wo mu bakire ntabwo nzubaka. Dufite iki akaga muri iyi minsi. Twebwe bana nda mahitamo tugifitemo. Amahitamo na y'ababyeyi. Ninza n'umukobwa mama aratangira ati wazanye umukobwa wo mu bakene. Ninza n'umukobwa wo mu bakire impamvu umugore wawe agusuzugura nuko wazanye umukire. Ibaze tuzakora iki? Ukitegereza kubireka bikanga. Yewe tugeze mu minsi ya nyuma y'imberuka. Yambwiye yuko azandabara, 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 yambwiye yuko ndabara, yambwiye yuko azandabara, yambwiye yuko azandabara. Iratabara Imana. Imana Data uwaremye isi n'ijuru, nongeye kugushima no kuguhimbaza kubw'ubuntu bwawe n'imbaraga zawe n'ubutwari baturinze. Data ntacyo ndicyo wowe ufite icyo uri cyo. Ijambo ryawe rya nyiri ijambo rikaryamamare. Data ndawakwiringiye uzakugwa n'isoni. Nta n'uwagutabaje Data uzananirwa gutabara. Njye ndatabaje ngo umugaragu wawe njiye bugufi ku maguru yanjye Data. Ndongera ndavuga ngo Mwami Imana yacu iyo birenze ingombe urabirema. Nada sobanura bidasobanuka ku bugingo bwacu. Murengezi mwiza ikindi cyo gihe cyo kugira ngo dutabare. Tabara batabaza. Abenshi bari mu mirimo yabo. Abenshi Data bibere mu butunzi bw'isi. Ariko twe twageza hera hawe dufashe utugwanirire. Imana Data, Imana itagira ruswa, Imana itareba ng'abantu. Niho duhamagaye. Twamuriye abazimu n'abazimukazi. Imbaraga z'abakorikori pe toka katika jina. Yes, sante papa chini kivangisho mwaine nitakumva. Receive mine papa uri Imana irengera. Yes, sende vaine tudesanda kumva. Uhindura ibyanze kuhinduka. Ngaho cagagura Data. Iminyururu yitu rwose yose yicagagure. Iminyururu yatuzirika itatanye. Data abatuangurira imigeri naburabazi. Abatwishima hejuru abadushimanga. Yes, urabazi. Data iyi Sodomu ya nyuma Mwami wadutabara kubera kuri umunyembaraga. Turi muri Sodomu Data waturengera natwe. Izina ryawe rigahabwa icyubahiro mwese no mu ijuru. Data nzoje mvuga ngo Mwami uratabara bikemera, urasubiza bikemera, uri Imana igabanya imisonga. Wagabanya imisonga yacu bikemera, wabisunika bikemera, wabihindura bikemera, batabishaka batanabikunze yo wabikora papa. Ukora neza bikemera. Ndagushimye Data, komeza turengera kandi tugwanira mu izina rya Yesu Kristo. Amashini mpundu tugushimira ugira neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen.